Yes. Abagore stop. Abagabo, yes. Abagore stop. Abagabo, yes. Abagore stop. Ntabwo ari byo. Icyadutangije aha ngaha rero ni ukugira ngo twikize abagore batumereye nabi muri iyi minsi. Noneho iyi ngiyi duhise dushinga ni koperative? Reka reka, iki ngiki ni ikimina duhise dushinga none aha ngaha kugira ngo kize iki abagore. Mwe mwitonze, ngiye mbabwire. Kwa gatanu ntashye ngere mu rugo ngo nta mbuto z'umwana ajyanye, umugore ahita ntegeka kumucira inzara. Mucecekere, mbabwire ngewe ibyambaye. Ibikize? Ejo bundi nari nicaranye n'umugore wanjye, bampaye umwana, ndamuteruye, aranyarira. Amaze kunyarira, ngo njye no kumwomesera ibyaye by'umwana. Ntabwo ari mbabwire, ugende umuyobozi w'ikiganiro, umuceceke. Ubu ukuntu ibintu bimeze ni ukwikiza abagore bameze gute? Tuzengereje, batumisheshe ibyahi, badukubitira ko nta mbuto z'abana. Uwo niwo muco wo guhananga abagore. Aho aragowe, ningera mu rugo ni ukwitagura bya bintu batereraho ibipfunsi, punching box, man. Ngewe kubera ako kantu mukoze, umugore wanjye kwirirwa amesheshe ibyaye, nanjye ngiye kujya mbesera bogisi. Mva ngo bogisi. Niba umuyobozi w'ikiganiro narabitangiye kera, ndashaka ko mugira gute, bakubita mukabahabya. Inama nziza uduhaye, akira saa 4 zitagera umugore wanjye atarajya ince ebyiri. Mwamuretse kugenda kubw'inama mbahaye, nzajya nza kubasura mu rugo kugira ngo ndebe ko iby'ikimina mubikurikiza. Urakoze rwose muyobozi, urakoze kuduhugura. Reka nze guhita umugore wanjye amashoti arabona. Mugende mubahabye cyane, kuko abagore b'iyi karitsiye ndabona baramaze kutuzengereza. Reka reka. Kereka atari ngiye muroko waho se, ngiye ko murokore waza unkorereza ngo uri umugore, ngomba kubigisha. Tangira ukora akazi usanzwe ukora rero, ko inzazange zakuzigira vuba. Watetse, wogeje ibyombo? Noneho wowe bitewe n'ibiki noneho, mugabo mwiza? Ubu nabibonye, ngiye gukurikiza ibyifuzo nasabwe n'abandi bagabo. Ayiwe, noneho se mugabo mwiza, noneho wabaye simba uri kumora Ubu iki? ngubu aya masaha wagakwiye kuba warangije guteka. Reba ahantu wicaye. Ubu uzi gahunda mvuyemo wowe? Guteka cyangwa nkwereke se? Ngewe genda se, genda, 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 ihute. Yesu Kirisito umwami w'i Nazareti! Saa 11 umugore atarakubura. Madamu, vayo hano, vayo hano! Uyu munsi urakubitwa wowe, vayo hano! Karabe mugabo mwiza. Ariko mana, uzi ko ari njye mugabo w'igicucu uba muri iyi karitsiye, kugeza ubwo abandi bagabo bangira inama? Ariko ntabwo natambikira, yakuzana umuheho cyangwa ngo Ntabwo ari mwiza kuko ubu uri kumora iki koko? Ndavuze ngo genda cyangwa gukora umunyababyeyi. Bitangiye kurya, ngiye kujya nko kubita imigeri itanu ya buri munsi, nibwo uzagororoka ukajya ku murongo, natwe abagabo tukagira agaciro. Imbesire gusa. Reka nze njye gusura n'abandi bagabo, ndebe ko bimeze kwa kundi. Imiti itangiye gukora, kuko uburyo nyikubisemo kikagongera, kigiye kubahiriza ibyo kizajya gikora. Murokore, murokore, bimeze bite, bimeze bite? Wamukubise? Namukubise, ubu ngubu ari mu bitaro. Ahubwo nari ngiye kureba ibyawe. Ibyanyu bihora byikora. Umugore wanjye ubu tuvugana ari kumesa anatetse. Si wumva se? Ubundi ishyirahamwe ni iri ngiri. Sobanura impamvu imyenda ihari utarayimesa, amasahani ntiyogeje, ndangije guteka, umwana ntabwo uramuhindurira bibi zawe. Ntabwo ari gusa, ntabwo ari ko tuba twaje kugushuka, ntabwo ari byo. Bya bipfunsi bitanu watubwiye ujye umukubita uyu munsi, ntabwo wabimukubise? Akubita. Wowe. Pfukama hariya, njya nkubita. Pfukama hariya, pfukama. Wetin be this? Wetin be Hasi, this? pfukama. Jesus, Jesus, Jesus. Hasi. Kibaye ikigoryi noneho, wala ntakibaje kivuye kivuye. Wa mugabo nawe, niba udashaka gupfukamana nawe, ntubure hano jya. Reka mbwire satani, reka mbwire nuze we, reka mbwire genda. Ndashaka umbwire, usigaye ugenda uvuga ngo urankubita. Eh? Kuva ryari unkubita njyewe? Iyi nzu ubamo ni iya so. Yambaye nka data satani. Kubitana. Soni, iyi nzu ni iya so. Irukana njyewe bibone. Uzazanye ntukizica. Gira vuba banguka inzu. Gira vuba. Vuba. Banguka inzu. Secondary school. Inzara. Inzara gira vuba. Vuba. Imyenda yawe ibintu byose wazanye hano. We satani ntabwo ari gusa.